niwe murumuna ukurikira w'igikombe cy'isi igihe cyose cyabe ntugire ikindi kibazo umbaza kabisa niwe petit frère ukurikira murumuna w'igikombe cy'isi cyane katurebe rero uyu murumuna w'igikombe cy'isi tuzareba kuri DSTV uko bizaba bimeze ku rwego rero rwe muri rusange rwa competition nabandi rero ubwo tugereje kureba umwongereza wazaza ameze gute naye ko navuga ko nawe nta suspense nyinshi cyane umutoza wabagomba kuba ari ku binini byinshi by'umutwe ushobora kuba ari ku kuri kire ikomeye cyane y'uburwayi bw'umutwe burasari hari headache asabwa cyane ko abakinnyi gice kinini agifite wabyiyorohejemo ku gice kinini cy'abakinnyi agifite ahubwo twazatungurana n'abazasigara ikipe y'ubwongereza muri aya mezi kivanga vanze cyane kimuteye umutwe rwose cyane iriya kipe ofise taranka zijyanye ama ntagire ucishika kubona wo bisigura iki reka iyi ni igiye kumwirukana iyi kipe baramwirukanira abapunditi bose na buri muntu wese ndakubwira ni ikibazo gikomeye cyane nk'ubureka ngo urugero sibyo oke tureke wenda ho kujya hagati hera mwiza uretse Pickford tuzi udahinduka sibyo ubu ni ihe ngingo irengera Ramsdale mu mwanya we gakwiye kuzana nde yego byaramugoye bihe udakina sinamuzana none arimo abakinnyi barimo gukina barahari udakina sinamuzana sinakwirwa mugane nigora none udakina umuzana cyo ufise abakinnyi nahita ngarura nkuru ya muzamu wa Crystal Palace nu Nan Henderson urakoze harimo nabo bahita ba Nick Pope bagikina bari wa Newcastle ni uyu murota bagize n'icyo yavunitse yaravunitse ntago azajyayo umva aho ngaho wapfa gushyiramo ntuza kuko nawe ubyite kare nka ntuza ye yanyuma ubyite kare nka ntuza ye yanyuma ni nk'igikombe cye cyanyuma ariko hakaba n'amakuru avuga ko hari ibiganiro yamwongereza buriya biciye ku muryango biciye no ku mutoza barimo kumubwira bati hitamo niba uhamaho cyangwa turangizanye ndavuga Ramsdale yego simbizi niba ku bantu wenda bafukunda Arsenal arumva yuriya mu Espanyol yazijuriya mwongereza ubwenda niba ubizi ariko ubwo bavuga ko ngora yari umuhanga mu kuba yatangiza umupira kurusha uriye sinibyo ariko aho ubona batandukanye kugukurikira Arsenal sibyo mental strength baratandukanye ariko Ramsdale si umuzamu wa kabiri muri Premier League no jamais uriya muntu ubu turebye Arsenal sezo yabo yagize ubushize yagizemo uruhare rungana gute runini cyane ariko ari n'utundi yagendaga yica turi ari ibyo ngibyo n'uyu wareba ibyo namuzama buruto tuntu uyu we ukwasoje wavuga ko hari gato amwisumbuyeho I don't ngiye ntekereza ko ubuhanga bwa Arsenal muri seze bigiri ntago bugaragariye mu bazamu bugaragariye kuri organisation ya defense yabo yababaniye iri tight imeze neza itanahinduka iturunamo umuntu umwe hamwe habaga bazi cyenko bagira utubazo batomiyasu bagira utubazo kuko buriya none ugasanga buriya iriya rinyi idapfa guhinduka muba muhirwa amuhirwa cyane giye yahinduka ntitwayibonye byabaye so wabonaga ni ibihe tomiyasu atagiraga gutya ugasanga zicyenko yagize akabaza ariko gaza niho honyine aturuna ariko ubundi hari abakinnyi batatu hari abatigeze bapfa guhinduka abari chance kuko burya ibyo ukora byose byubaka bivuye hariya so rimwe na rimwe hari igihe umuzamu agira clean sheet ari defense nziza burya ariko atariwe ya batamugezeho cyane kuko I don't think yuko ntuzara yari umuzamu wa rating ku rwego rw'isi ni umuzamu mwiza kuri niveau ye ni nayo mpamvu ubona n'ubu ngubu ubuse wakuraho deba hagati y'aba bazamu ku bakunzi ba Arsenal ntabwo baracyafite izo debate ari na mpamvu ku nyungu za Arsenal nize ku giti cye
Ramsdale yagenda. Nibaza ko azagenda nayo. Kuko ahagumyeza bakoze rero. Cyane niyo Debbie kavaho. Cyane gose. Kuko ku rundi ruhande indirectly iya bongereza muri ligi yabo bari babonye umuzamu muto ugiye kuza muri nationali yabo mugenje kuriya ntugire ngo mu bishuti ntago byakunda aba bantu bino bihugu biri kuno uko atsinda rega ntago byakunda ntago wowe ubyumva ibyumvuga uri muri ngo uko atsinda gutsinda gutsinda iyi impamvu uvuga David uko atsinda ntago abantu babigarukaho cyane ako we ntago wanyumvise ngo dukomeze ikibazo kiri ku mupira w'igihugu aho niho hari ikibazo Eh ntekereza ko nibyo soma nibyo ubona nibiki byari byo byose bisa nkaho bitakiri na debako uyu nguye gihe habona haboneka abamwifuza bari serie n'amasezerano yo yaba permita kumukura mu mafaranga yakwigendera reka turebye ubwo rero dutegereje liste nabo muri rusange yes turayizi ahubwo sisi byo twari turimo kuganiraho Rashford yagagarutsemo Wewe reka kujya kwa Rashford. Tubanze tukwereka ibibazo bihari. Sibyo? Eh. Of the list James wagarutse. Sibyo? Ufite Daya Eric. Oya. Is James uwe ubwo fata uruhande rumwe. Urumva. Uvuza urwiburyo. Eh. Heraho. Kuko nojya muri defense yose urivangira. Urumva. Niba uvuze uruhande rw'iburyo hari kapiteni wa Chelsea yagarutse. Ufite Trent. Bihuye na Trent na wa amazi nk'ameza abiri ukweza agarutse gusaga. Bisanzwe bifite Trippier. Yego, Kyle Trippier n'ayo ashaka ko. Usanzwe uraho ngaho. Kyle Walker. Kyle Walker. Toranya muri abo bane. Toranya. Gira ubusika. Kuko muri abo byibuze uratwaramo babiri. Toranya. Kyle Walker ni nimero imwe. Nafata Kyle Walker na n'uyu mwana wa Liverpool. Trent. Wo ntabwo uri Southgate. Oya, ibyo ni ibyo nababwiye nti bako impamvu twazanye bino bakase. Tutelefaso maximum abari batatu. Ku mwanya maximum. Aho. Nabwo biri debatable. Twari twibagiwe rega buriya ntago uzi negotiations zigeze wabona na Ben wahita muteretse musaba. Ah yari yari. Trippier azabigenderamo ariko ari umuntu wera ibiganiro none se hagatawuze harimo kubaganira bibaye byose birashoboka muri make tuvuza ba right back batanu kandi bose bafite ubushobozi bubanzamo nakasa mutwe on the other hand gibumoso none gibumoso urebeho uhita usanga ibibazo hafite ariko nimero ya mbere naho hari muri yo liste yose muvuze umuntu wacaga iburyo muri zino match ya Mikale zishize sibyo yari umukinnyi wa Aston Villa of course ninde ni Konsa yes. Ni wacaga ibumoso bakina na Brazil ni wakinnyi bakina ni we wakinnyi banyira imyanya ariko basha okay ibumoso nyira umwanya arahari se ntawe nyira umwanya kugeza magingaya ni 30% kugira ngo akine finali ya FA sibyo iyo ngiye ushobora kuyekwikiza ariko umutoza ashobora gufata icyemezo cyo kumujyana Benshi rwera ashobora gufata icyemezo cyo kumujyana Benshi rwera bamufata hajye undi bahafite ninde bamufite gasongo kwa ntuza ukwane yukaso witwaye nawe ubushize Eyo yerimene ariko ibumoso ari ni giya yikoreshereza ntuzi yo babuza abo ngabo Trippier. Trippier ni umuntu we. Sawa. Kazi ko selectioneri. Ntabwo byabyoroshyemo cyane. Babitoroshye. Ese buri ya Daya azamuhamagara muri defense centrale ko atajya mwitaho. Daya byanze kunze afite ikibazo ibumoso rega. Abakinnyi bo hagati ni John Stones. Ni Maguire ni defense central ni ntuza uyu wita Gehi Gehi yaravunitse yarashize yarashize amaze n'iki kinini cya Maguire Stones ntuza uyu muhungu ni ndiwe muri bano ba cyabahamagara se ba Everton
Bakinnyi haro bita Braithwaite niba ari Baton. Sorry mutuza nawe neze jo difficulty. Yaravunitse Colwill nawe wa Chelsea yarahamagaraga anse ntago yari yagaruka se. I doubt. Colwill. I doubt. Irategerejwe cyane. Defense irimo imvune nyinshi cyane. Umva. Ko bakinnyi bo hagati sasa bari kipera. Sawa. Headache kabiragarutse nk'iya hari iburyo. Urasiga Maino? Oya. Maino, Rice, Declan Rice. Urumva aracya Kone Galaga. Kone Galaga wa Chelsea. Ubwo simbizi niba zatinyuka kuri no nshuro kuza nawe ya mandwa ye ngo ni Henderson. Simbizi niba zatinyuka. Ubona iyo ni imandwa. Turaza kwigarukaho cyane mukanya reka tufite umushyitsi. Twumve mu byukuri urumva ko ibi twibaza n'umutoza ababyibaza cyo kwerekaka kazi gakomeye cyane abaselectioneri baba bafite iminota rero 10 11.